byose twongeye kuzimbere yawe dufite imitima ikunyotewe wongere ke dufata kanya dusenga imana mwami imana yacu manigira neza nje imbere yawe muri aka kanya ngusenga nje imbere yawe muri aka kanya ngushima ndagushima kubwo urukundo rwawe ndagushima kubera kuri imana yuje urukundo yuje ibyiza yuje ubwiza uduhamagarira mwami imana kuba muri ubwo bwiza binyuze mu isengesho binyuze kuba mu kubana nawe ibihe byose binyuze mu ijambo ryawe mwami nta kindi waturemeye uretse gusabana nawe no kubana nawe kugira ngo tubashe kubaho mu bwiza bwawe aka kanya mwami imana wongeye kutwemerera yuko tuza mu bwiza bwawe turaje turagusaba kugira ngo twakire twakire mwami imana twese uko turimo twumvira ijambo twakire kandi mwami imana tugirirwe neza nawe imbaraga zawe zimanukire kutubohora imbaraga zawe zimanukire kuduhugura ijambo ryawe mwami imana ritwemeze kugira ngo rihindure imitima yacu mwami ngwino turinde uturinde ikibi cyose icyatuvangira cyose ugikureho maze haganze kandi hime wewe nyine ushimwe uhabwe icyubahiro izina rya Yesu niko senze nizeye amen amen
Bene data rero uyu mwanya mwiza duhawe muri iki gihe turi kuganira ku nsanganyamatsiko nziza insanganyamatsiko yitwa ngende umukristo tumaze igihe tuyigaho imbere yanyu hamaze kunyura abakozi b'Imana benshi babaganiriza kuri insanganyamatsiko nange uyu munsi muganira muraganira na Elder Musoni Charles insanganyamatsiko nanone niyo nubundi tugenderamo ariko akaba suteme ivuga ngo umukristo no gusenga uyu munsi turaganira ku mukristo no gusenga mbere yuko ninjira muri suteme nyirizina nagira ngo twongere twibekiranye ikimana yaganiriye natwe ku cyumweru gishize mu ijambo twagejejweho n'umushumba mukuru aho imana yatuganirije ikatwibutsa ibyo yatubwiye hano mbere yuko dutangira insanganyamatsiko inyuze mu mukozi wayo umushumba Pastor Lili imubwira uko itorero rimeze uko imana ibona itorero itorero ryacu rya Omega n'itorero muri rusange ry'Imana muribuka ko imana yatubwiye yuko mu rusengero mu itorero hicayemo ibyiciro bitatu ibyo byiciro bitatu twarabibwiwe kiciro cy'abantu batazi indyo n'imoso batazi iyo biva n'iyo bijya batarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ariko baraho bibereye mu ruzerero ariko baraho baza mu rusengero ubundi nibaze ariko bakaba bicaranye natwe icyo ni kiciro kimwe ikiciro cya kabiri twibukijwe ni kiciro cy'abantu basogongeye kugakiza bakiri umwami Yesu nk'umwami n'umukiza ariko bakaza kugeraho bakagwa bakaba mu bisindisha nk'uko yabisobanuye bakaza kugwa abo nabo biciye mu rusengero akaba n'abandi bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza bafite umwami biciye bategereje icyo umwami ababwira ibyo byicaro rero ibyo byiciro byose byiciye mu rusengero Imana irabibona Imana yarabihishuye ariko ibihishurira kugira ngo buri kiciro buri wese asobanukirwe n'ikiciro arimo kubera ko Imana yagambiriye kutugirira neza twese ubushize umushumba yatubwiye yuko Imana yamubwiye yuko ishaka ko buri muntu wese asobanukirwa naho ari asobanukirwa n'icyo arimo akaba umunyakuri akagira umutima w'ukuri kubera ko igihe kigeze kugira ngo umuntu ave mu kiciro ajye mu kindi kugira ngo buri muntu ava aho ari ajye ahandi Imana irashaka kutugirira neza ariko iragirira neza ubishaka ikintu yavuzeho cyane ku kiciro cya kabiri cy'abasogongeye barangiza bakagwa yavuze ibyerekeranye n'ibisindisha ko ibisindisha nibyo bizubaje abantu kubera kwigishwa nabi kubera gusoma ijambo nabi guhabwa amakuru mabi abantu bagafata imana uko itari bagafata ijambo uko ritari bakaba bazi yuko mu ijambo imbere y'imana baza gushaka ibisindisha ntabwo ari inzoga gusa ibisindisha ni ibintu biri hanze ahangaha biteye umutima w'abantu kwifuza bakajya mu matorero bava mu matorero bajya mu yandi bashakisha bashaka gufata iki bashaka gufata kiriya bazi ku Imana ari yo ngiyo yarabisobanuye rero cyane asobanura ko ubwo ari ubuyobe ntabwo dukwiye gukomeza kuzubazwa n'ibisindisha ijambo ry'Imana ryaratubwiye muri Mateyo 6:33 ngo tubaze dushakisha ubwami bw'Imana no gukiranuka ibyo bindi bizizana tuzabyongererwa aho kugira ngo tubicurike tube mu kuzubara kw'ibyo by'isi tuzi ngo Imana irabitanga ariko ntabwo ari cyo kikwiye kuraza umuntu inshinga ngo ufate Imana uyishyire mu rubyaro ufate Imana uyishyire mu mugore uyishyire mu mugabo uyishyire mu mafaranga uyishyire mu modoka wumve ko Imana igarukira aho ngaho dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi bikaza bidukurikiye ibyo rero izo nyigisho mbi nizo zazubaje abantu ibyo byiciro byose bikaba biri mu rusengero Imana ikaba yaradukebuye yatubwira ngo buri wese abe umunyakuri buri wese ariyizi amenye aho ari amenye ikiciro arimo kugira ngo Imana imugirire neza imuvane mu kiciro kimwe imujyane mu kindi uyu munsi rero ndakomerezaho ibyo twigishwaga ni ko umukristo agomba kumera kubera ko turimo kuvuga ngo genda umukristo uyu munsi rero turavuga nanone ngo umukristo no gusenga bene data umukristo ntabwo twitwa abakristo
ntabwo twiswe inshuti za Yesu cyangwa inshuti za Kristo cyangwa abavandimwe ba Kristo oya twitwa abakristo no kuvuga ngo iyo witwa umukristo witiriye iryo zina no kuvuga ngo bawari chance na Kristo ubabari chance na Kristo no kuvuga ngo iyo ubuvuze ngo ndu munyarwanda ndu mudaje ndu mu Faransa no kuvuga ngo iyo nationality wicanze nayo mu yandi magambo ari iyo nationality nawe ntaho bitandukaniye natwe rero na Yesu kuva twitwa abakristo no kuvuga ngo Kristo natwe ubundi mu Kristo abayicanze na Kristo iyo uticanze na Kristo nizi niba witira ariko ntago buri mu Kristo uyu munsi rero icyo turi bwige turavuga ibyerekeranye ijambo twiga ijambo Imana yakize ku mutima ibyerekeranye umukristo no gusenga twabonye umukristo mu kazi tubona umukristo mu muryango tubona umukristo hanaha naha naha umukristo kuna kwe kwitwara ni nkuko Kristo yakitwaye ari mu mwanya wawe uyu munsi rero none turafata sute mili spesifike yerekeranye n'isengesho bene data kugira ngo ube umukristo nuko ugomba kubura umunyamasengesho nuko ugomba kubusenga umukristo n'isengesho nkuko Kristo n'umukristo bacanze niko n'umukristo n'amasengesho bacanze uri umukristo n'ubu munyamasengesho ntabwo uri umukristo uburi ikindi kintu kitari umukristo amasengesho rero umukristo no gusenga ni ibintu bijyana ariko nubwo ari ibintu bijyana ntabwo ari ibintu byoroha murabizi bikunda kugora abantu bikunda kutugora bikunda gucanga umuntu akayoberwa umukristo wese umugabo w'umunyamasengesho numeze gute umugore w'umunyamasengesho numeze gute umusore w'umunyamasengesho numeze gute umukristo w'umunyamasengesho numeze gute ibyo ni ibibazo abakristo bibaza ibyo ni ibibazo no mu gihe cya Kristo na mbere abantu bagiye babyibaza n'intumwa za Kristo zarabyibajije bagera igihe babaza Kristo ngo ariko twigishe gusenga niba abigishwa ba Kristo baramubwiye ngo twigishe gusenga nuko nabo bari bafite ibibazo bijyanye n'ibyo natwe n'ibyo dufite natwe muri iki gihe abantu barasenga ntabwo twavuga ko abantu badasenga ariko icyo dukwiye kwibaza no kwibaza ngo se ayo masengesho abantu basenga uko basenga uburyo basenga niko Imana ishaka umukristo rero akangurirwa kuba umunyamasengesho akangurirwa gusenga akangurirwa kugira amasengesho ariko byose biri mu murongo w'uko Imana ishaka rero nibatangaze mu turi buze kuganira muraza gusenga nubwo dusenga nubwo abakristo basenga hari igihe basenga ibitari byo hari igihe basenga ibitari byo kubera ko bavuze ngo umukristo agomba gusenga none natwe tugasenga tugasenga tuvuga tugasenga tutavuga tugasenga dusakuza tugasenga tuvuga makeya gusenga ariko kumva ko wasenze rimwe na rimwe tugasenga tuvivura rimwe na rimwe tugasenga kubera yuko hari gahunda yagiyeho ariko uyu munsi Imana idufashe mwuka wera adufashe dusobanukirwe gusenga Imana ishaka ku mukristo nukuhi reka tubanze dusome turibaza ibibazo turi bwibaze ni ibibazo bitatu nibyo biri dufashe ibibazo bitatu turi bwibaze ngo gusenga niki ubundi gusenga niki gusenga niki turi bwibaze kuki umukristo ubundi agomba gusenga kuki Imana isaba umukristo gusenga hanyuma icya gatatu cyanyuma turaza kwibaza ngo ubundi turaza kureba abasenga bate nuko gusenga Imana yifuriza umuntu kugira ngo babashe kubana icya kane turi buze gushyiraho ni illustration turaza kushyiraho uburyo bwo kubisobanura neza reka tubanze dusome muri Zaburi igice cya gatanu umurongo wa kabiri kugera kuwa gatatu turimo twibaza turi ku gice cya mbere ku kibazo cya mbere kibaza ngo gusenga niki gusenga niki Zaburi igice cya gatanu umurongo wa kabiri kugera kuwa gatatu ijambo ry'Imana iravuga ngo ni Zaburi ya Dawidi ivuga ngo Uwiteka tegera ugutwi amagambo yanjye ita kubyo nibwira mwami wanjye mana yanjye cyariza ugutwi ijwi cyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira kuko ari wowe nsenga amen bene data
iyi zaburi ya Dawidi iradusobanurira gusenga niki gusenga niki harimo ibice bibiri harimo ibintu bibiri ravuga ngo Uwiteka tegera ugutwi amagambo yanjye ita kubyo nibwira harimo ibintu bibiri utegera ugutwi amagambo yanjye no kuvuga gusenga umuntu ashobora gusenga avuga abwira Imana hari amagambo asohoka mu kanwa abwira Imana Imana igatega amatwi ikumva arongera akavuga ati ita kubyo nibwira mu yandi magambo hari no gusenga utavuze kuberako David aravuga ati ibyo nibwira mu mutima byiteho bivuga ngo Imana ishobora kubona ibyo twibwira ibyo turimo dusenga mu mutima wacu kandi kabyitaho rero ngo mwami wanje mana yanje cyarize ugutwi ijwi ryanje ngutakira kuko ari wowe nsenga mu yandi magambo gusenga no kuganira n'Imana no kuganira n'Imana mu magambo no kuganira n'Imana uyibwira ni no kuganira n'Imana mu mutima mu yandi magambo turaza kubibona mu bice biza kugira kukurikiraho mu yandi magambo no gusabana n'Imana no buryo bwo gusabana n'Imana no kuganira n'Imana ushobora Imana ni umwuka ntabwo ari umuntu uganira ngo uvuge na ugasubize ni umwuka mu yandi magambo ni ukuvuga ngo tuganira n'Imana mu buryo bwo mu mwuka ntabwo ari mu buryo bw'umubiri buriya amagambo dusohora mu kanwa ni ibiba byakoretse imbere bisohoka inyuma ariko ubundi gikuru kiba cyakoretse imbere kuko muri iki gice ijambo ry'Imana ravuga ngo ita kubyo nibwira Imana rero dukorana mu buryo bwo mu mwuka mu buryo bwo mu mutima hari umuntu wigeze kuvuga ngo Imana ntabwo yumva ururimi niyumva igifaransa cyangwa icyongereza cyangwa ikinyarwanda ururimi Imana yumva ni ururimi rw'umutima wasenga mu cyongereza wasenga mu ndimi ama igikuru igisohoka mu kanwa ni kiba cyakoretse mu mutima rero gusenga no kuganira n'Imana no kuvugana n'Imana kandi tugomba kuganira n'Imana tuzi yuko koko uwo tuganira uganira n'umuntu uravuga akagusubiza kandi uba wizeye yuko icyo uvuga kigeri yo kijya no kuganira n'Imana no gusabana n'Imana mu buryo bw'amagambo no mu buryo bwo mu mwuka mu buryo bw'umuntu ariko cyane cyane mu buryo bw'umutima mu buryo bwo mu mwuka kubera ko amagambo asohoka yabanje kuremeka imbere rero umuntu uri muganira n'Imana uri musenga Imana ibyo uvuga ibyo avuga muri iki gice twabonye cya gatanu bigera ku mana gute ijambo ry'Imana ntabwo wenda turi bubisome ndatanga ibyanditswe gusa muri Timoteyo wa mbere igice cya kabiri umurongo wa gatanu ntabwo twasoma muraza kwasoma bitugaragariza yuko dusenga mu izina rya Yesu kubera ko Yesu niwe muhuza w'Imana n'abantu dusenga Imana data dusenga Imana data ariko mu izina rya Yesu kubera ko twakire Yesu nk'umwami n'umukiza no kuvuga ngo turi muri we Imana itubona inyuze muri Yesu niyo mpamvu gusenga uri hanze ya Yesu ntabwo isengesho ryawe rishobora kugera aho rigera turi muri Yesu no kuvuga ngo dusenga mu izina rya Yesu Yesu ashimwe cyane ikindi ijambo ry'Imana ritubwira cyane cyane nuko ntabwo turi ubisome biri mu ijambo ry'Imana murabizi ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntabwo tuzi gusenga ariko turaza no kubisoma wenda mu Baroma igice cya 8 Baroma igice cya 8 reka naho tuhasome tubonye ko dusenga Imana data mu izina rya Yesu ariko noneho reka turebe niba dusenga mu izina rya Yesu Imana tukaba tubwira ngo tegera ugutwi amagambo yanjye cisha bugufi ugutwi kwawe kumva amagambo yanjye ese ayo magambo tuvuga agera ku mana gute reka dusome mu Baroma igice cya 8 Baroma igice cya 8 kuva ku murongo wa 26 kugera kwa 27 Abaroma igice cya 8 26 kugera kuri 27 ndasoma mu izina rya Yesu uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu kuko tutazi uko dukwiriye gusenga ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavuga kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza kuko umwuka asabira bera nk'uko Imana ishaka Yesu ashimwe cyane aha nababwiye yuko umukristo
akwiye kuba umunyamasengesho akwiye gusenga ariko ntasenge uburyo abonye ubwo ariko bwose agomba gusenga mu buryo Imana ishaka aha tubonye uburyo dusenga Imana tuganira n'Imana biturutse mu mutima mu magambo tuvuga ariko mu Baroma igice cya 8 tugaragarijwe yuko twebwe ubundi busanzwe ntabwo twihagije ni nayo mpamvu Imana data umwana n'umwuka wera bibereye kugira ubutatu bwera bwo kudufasha dusengera muri Kristo muri Yesu Kristo mu izina rya Yesu kugira ngo ugere ku Mana ariko ijambo ry'Imana ritweretse yuko ngo nta nubwo tuba tuzi icyo dusengera nta nubwo tuzi uko dusenga gusa tugira ubushake bwo gusenga mwuka wera bari hafi yacu ngo agafata ya masengesho yacu mu bisome neza muri iki gice maze gusoma ngo akajya kutwingingira imbere y'Imana n'iminihiro itumvikana ngo kandi ngo agafata ibyo twibwira bya bindi Dawidi yatangiye avuga agafata ibyo twibwira ngo kubera ko abazi ibyo dukeneye ariko hejuru y'ibyo ngo akabazi n'iby'Imana ishaka mu yandi magambo iyo turekuriye umwuka wera tugasenga twirekuye tukegera Imana twirekuye mwuka wera azi by'Imana ishaka mu byo tuvuga hari n'ibitagerayo mwuka wera aragenda gaseleksiona akagira ibyo akuramo akagira ibyo ageza ku Mana uko rero niko gusenga uko niko gusenga ntabwo usenga wenyine usenga ufatanyije na Yesu n'umwuka wera ubwira Imana kandi umutima wawe ugahusengesha ukanusengesha n'umunwa n'amagambo yawe ariko tukitondera amagambo aduturuka mu kanwa akwiriye gusohoka haraho yakorewe ijambo ry'Imana ntabwo turi bubisome nabyo riratubwira ngo abantu b'iki gihe ngo bampimbarisha iminwa yabo imitima yabo iri kure yanjye bivuga ngo hari amasengesho menshi dusenga bene data munyumva nagira ngo uyu munsi usubize agatima impembero niba uburyo usanzwe usenga amagambo yose duhuragura amagambo yose dusenga abavuye hehe kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo umumimbarisha iminwa amagambo aturuka ku minwa gusa atakorewe mu mutima ntabwo arenga umunwa wayavuze kuko amagambo ni manifestation ni kimwe no kubatizwa kuko tubatizwa kugira ngo dushyire ikimenyetso ku byo twizeye ariko ugiye kwidumbura mu mazi gusa ariko utarizeye Yesu ayo mazi nta kintu yabavuze ni kimwe n'amasengesho guhura amagambo gusa adafite aho yakorewe ntabwo mwuka wera ashobora kumenya icyo asoma icyo gihe ubikora wenyine ntabwo ufatanyije na Yesu ntabwo ufatanyije na mwuka wera muri make kuri icyo kibazo gusenga niki nuko nguko gusenga nuko nguko icya kabiri njye ku cya kabiri cyo kwibaza ngo ubundi kuki dusenga abantu benshi bakunda kwibaza kuki dusenga ubundi ibyo bibaza abantu bakunda kubyibaza ngo kuki Imana yadukizeho umugoko wo gusenga kuki tabikora tutiriwe dusenga niki byose ariko iyo tugiye mu ijambo ry'Imana dusanga gusenga ari bidufitiye umumaro gusenga bidufitiye umumaro ijambo ry'Imana ritwereka yuko dusenga kubera ko ari itegeko ry'Imana Imana niyo yabitegetse Imana niyo yabisabye iratubwira ngo musenge ubudatuza kubera ko hari impamvu nayo yenda turaza kuyireba hari impamvu Imana yadutegetse gusenga rero nk'abagaragu beza nk'abasirikare ba Kristo rimwe na rimwe hari ibintu tuba tutumva tutaranumva ariko tukabyizera kubera uwabitubwiye hari igihe umuntu wizera umuntu akakubwira ikintu ntunacyumve ariko ukagikora kubera yuko umwizera natwe twizera Imana rimwe na rimwe niyo waba utarabyumva impamvu yo gusenga ukwiye gusenga kubera ko byibuza ari n'itegeko ry'Imana ariko hejuru kuba n'itegeko ry'Imana biranayishimisha kubera ko Imana irabishaka ibyo byose ijambo ry'Imana rirabivuga kandi ikindi bidufasha biturinda ibishuko ni intwaro yo mu mwuka idufasha kurwanya Satani kubera ko Satani ntabwo arafungwa Satani ntabwo ararangiza gukora Satani aracyari muri iyi si ntabwo rero twagarama ngo twageze mu nsinzi isengesho ridufasha kurwanya umwanzi Satani tugomba rero gusenga ariko noneho hejuru y'ibyo ngibyo impamvu dusenga impamvu yo gusenga ni iyihe nyamukuru ikomeye impamvu nyamukuru tugomba gusenga nuko imibanire yacu imibereho y'umwana w'umuntu n'Imana nuko iteye nababwiye yuko gusenga n'ubusabane na data n'ukurema ubusabane relationship ubusabane n'Imana
no kuvuga ngo Imana ire mu muntu na kindi yamuremeye yamuremeye kugira ngo basabane no kuvuga ngo iyo niyo essence yo kuremwa k'umuntu uko niko ibintu bikoze niho ko wavuga ngo itara kubera ikiri cyane rireba hasi ntirirebe hejuru nuko rikoze rimurika baricometse rireba hasi natwe rero ubusabane bwacu n'Imana kuko gusenga sa magambo gusa gusenga n'ubusabane n'Imana kandi n'ubuzima buhoraho niko tugomba kubaho bitabaye gutyo gahunda yo kurema kuburemwa k'umuntu n'Imana imibereho y'umuntu n'Imana icyo giye byaba bibaye zero na kintu byaba bibaze bikuvuga ngo niko biteye niko bigomba gukorwa impamvu bigomba gukorwa gutyo no kubera iki bene data aha ngaha birasaba ko tugira indi dimension y'imyumvire y'Imana harano nigeze gusoma mu ijambo ry'Imana nago mpibuka neza bivuga ngo kugira ngo dusenge Imana tugomba kuba tuyise nabwo ugomba ushobora gusenga nyakuri utazi Imana usenga yariyo kuko iyo umaze kumenya Imana ukamenya Imana usenga yariyo nta nubwo ibyo bibazo ushobora kubyibaza kuko birikora automatically impamvu tuba tukibyibaza nuko Imana dusenga tutarayimenya tutayise hari umukozi w'Imana wajyaga twigisha akageraho akavuga ati no vous ne connaissez pas mon Dieu vous ne connaissez pas mon Dieu nikuvuga ngo we yarafite ukuntu Imana ayizi yatwigisha agasanga twebwe nako turimo tubasha kugera kuri iyo dimension natwe rero kugira ngo dusenge tugomba kumenya Imana dusenga ni iyihe iyo Imana dusenga reka mbavungurireho gato Imana dusenga iyo ariyo kubera igihe dufite wenda nako tujya mu byanditswe ariko mufite Bibiliya mufite ijambo namwe murasoma mwirebere Imana yacu urebye karakteristike z'Imana urebye uko Imana iteye ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana ni urukundo Imana ni ubwiza Imana ni byose ibyiza byose umuntu akeneye Imana ni byo nta nubwo rukuvuga ngo Imana irabifite ahubwo Imana ni byo the goodness of God ubwiza bw'Imana urukundo rw'Imana ibyiza byose umuntu akeneye kugira ngo gubwe neza biri mu mana Imana nibyo ntabwo ibifite ahubwo nibyo no kuvuga rero kugira ngo umuntu abashe kubaho ibyo bintu akeneye kuba mu mana akeneye gusabana n'Imana kandi ubusabane n'Imana na handi buturuka ni mwisengesho ntabwo ari mu kuvuga ya magambo yo kumunwa gusa ahubwo ni mu busabane no creating ubusabane kuko murabyibuka Imana irema n'umuntu irema Adamu na Eva turaza kubibona nyuma nta kindi cyabahuzaga bari mu busabane no kuvuga ngo mu ngo bya Eden Imana yazaga gusura Adamu na Eva nimugoroba bakaganira no kuvuga ngo uko twe dusenga turimo dushakisha iyo connection icyo gihe yari hari nawe yishakishaga rezo yari hari no kuvuga ngo ibyo bashakaga ntibari bazi ko bambaye ubusa ntibare ari ibintu batitagaho batashobora kumenya kubera ko bari mu bwiza bw'Imana bwari buhari rero hari ibintu Imana ifite umuntu akeneye byanze bikunze kugira ngo abeho ndabaha urugero ndabahingere ebyiri zijyanye n'ibyo dusanzwe tumenyereye mu buzima bwacu busanzwe ndabaha urugero rw'ifi n'amazi amazi inyanja ibiraho ngaho iraho ifite ubuzima muri yo ifite uko itemba none akaba n'ifi kugira ngo ibashe kugira ubuzima igomba kuba muri ayo mazi ifi isohotse muri ayo mazi nta kinyanja yaba irakomeza ikaba inyanja kubera ko ibyifite ntabwo bivamo ahubwo ibiri mu nyanja biho ubuzima ifi ni yibukeneye no kuvuga ngo ifi kugira ngo ibeho igubwe neza igomba kuba muri iyo nyanja iyo yasohotse muri iyo nyanja irapfa ntabwo ishobora kubaho imusozi urwo ni urugero rwa mbere urundi urugero rwa kabiri ababashije aboroye babanye n'inka bakorora bakabona inka y'imbyeyi yabyaye ifite inyana ifite amata mu icebe ryayo igivumera iravumera ihamagari yayo ishaka kugira ngo ize konka no kuvuga ngo iyo nka ifite amata ifite ibyiyo nyana ikeneye ariko iyo nka ubwo bitandukanye n'inyanja ko inyanja ni ihamagara amafi ariko inka yo iravumera igahamagara inyana itayihamagaye ntabwo ariyo yahomba hahomba inyana iyo nyana itanywe yayo mata irapfa ariko iyo nka iravumera igashaka iyayo kugeza igihe yayiziye ikonka ikumvira neza iriguwe neza uko rero niko tubaho ku Mana usengesho riduhuza n'Imana niyo mpamvu Imana iyo ritubwira ngo nimusenge ubudatuza nimunshime nimumimbaze nimundamye ndi Imana imeze gutya na gutya ntabwo Imana iba yikorera publicite
nabwo Imana iba yiyamamaza kubera yuko nta kisumba nta nahana ibishaka kugira ngo yiringanize ahubwo kubera ko yaturemye izi yuko dukeneye ibyo bintu biri muri yo iduhamagarira kugira ngo twinjoyinge ibintu biri mu mana tunyuze mu isengesho iyo niyo mpamvu yo gusenga umuntu rero udasenga umukristo udasenga abameze nk'ifi iri musozi itari mu mazi umukristo udasenga abameze nk'inyana ireba nyina yerera ariko ntije konka amata ya nyina ishobora gupfa yishwe n'inzara ariko uruzi rurakomeza rugatemba inyanja irakomeza ikabaho inka irakomeza ikabaho ariko Imana yaduhamagara kugira ngo tugire ubwo busabane ni ukuvuga ngo ubwo busabane Imana iduhamagarira kugira ngo ni ku neza yacu niyo mpamvu dusenga muri rusange niyo mpamvu dusenga mu gusenga rero ubwo Imana iduhamagarira ni ukuvuga ngo ibisha kugira ngo ducreating tureme ubusabane relationship bene data ijambo ry'Imana ritwereka ko hari relationship z'ubwoko bubiri hari ubusabane bw'ubwoko bubiri cyangwa hari isano ry'ubwoko bubiri isano rya mbere ntabwo ndisoma riri muri Yohana igice cya mbere 12 aho ijambo ry'Imana ritwereka yuko yaduhaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana abana b'Imana ibyo byiciro byose twavuze birano mu rusengero n'abana b'Imana bafite relationship y'abana b'Imana umwana wavutse ku mugabo n'umugore niyo yagenda akajya hehe niyo ngere kubana nabo abafite iyo relationship niyo bita mu gifaransa relation filiale nta ishobora kujya ariko iyo nakimaze nakimaze turabana b'Imana Imana yaraturemye yego dufite aho duhuriye n'Imana ariko nakimaze Imana iduhamagarira mwisengera kwanza iyo ngiye relation filiale ntabwo ari isengesho hari indi relation ya kabiri yitwa relation d'intimité y'ubusabane busesuye aribwo Imana ishaka kugira ngo tubashe konka no gutungwa n'ibiri muri yo kubera ko nicyo yaturemeye iyo yo turayisoma iri mu Baroma igice cya 8:29 kugera kuri 30 yo turayisoma igice cya 8:29 kugera kuri 30 ndasoma mu izina rya Yesu ngo kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abifura muri bene se benshi uyu murongo wa 29 uri kuri ya relation navuze ya mbere yo kuba dufite icyo dupfana dufite icyo dupfana yarambyaye Imana yarambyaye ndi muri umuntu wa Kristo nibyo ariko ntibihagije tugomba kugira iya kabiri yo muri 30 ngo abo yatoranyije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishije nabatsindishije yabahaye ubwiza amen aka gace ka nyuma kuvuga ngo aba yatsindishije yabahaye ubwiza urumva tuvuye ku rwego rwo kuba Yesu ari mukuru wacu twarabyawe n'Imana ariko ibyo nibihagije iyo ni relation filiale ariko haje relation d'intimité uko tugenda twegera Imana dusenga yaduhaye ku bwiza bwe uko iryo ni ryo sengesho niyo mpamvu dusenga niyo mpamvu dusenga icyo ni cya kabiri ntabwo wenda tugitindaho cyane tubonye gusenga ni iki impamvu dusenga ni iyihe iyo tudasenze turapfa iyo tudasenze ubuzima nta mpamvu y'ubuzima bwacu iyo tudasenze tuba turi deconnecte ku mana iyo tudasenze icyo twaremewe ntabwo tukibona ahasigaye noneho icya gatatu basenga bate icyo ni ikibazo twibaza cyane basenga bate twagiye tubikomozaho mu byabanje twavuze twagiye tubikomozaho basenga bate icyo ni ikibazo kibazwa uyu munsi noneho waburu kigusubiza ukavuga uti byose ngomba gusenga reka nsenge ukajyaho waba ugiye kurya ukavuga uti mana hari n'igihe usenga urangaye ku buryo ugeraho hari abajya basenga bajya gusenga mu izina rya Yesu ntibavuga izina rya Yesu bakavuga ikindi bagacurikiranya amagambo kubera iki kubera ko gusenga arimo arasenga gusa icyo rero ni ikibazo ntabwo narenganya umuntu nanjye sinakwirenganya kenshi abantu benshi bibabaho kubera ko iki kibazo turakibaza muri iki gihe ariko no mu gihe cya kera cyaribajijwe Kristo yigishije abigishwe baravuga bati kuba mubonaga ajya gusenga bakavuga ariko natwe twigishe gusenga basenga gute icyo kibazo rero ntiwicira urubanza niba ukibaza niba ukikibaza wikwicira urubanza ni iki ijambo ry'Imana riberaho niyo mpamvu Imana yahagurukije ibi bihe kugira ngo tuganire kugira ngo ijambo ry'Imana rimanuke
dusobanurire basenga bati heshi ijambo ry'Imana rigenda ritwigisha basenga bati mwisezerano rya kera Imana yagiye yereka abantu bayo uko bayisenga mwisezerano rya kera iyo turebye mu kuva 40 ntago mpasoma kuva ku murongo wa 18 kugera kwa 23 Imana nababwiye ko gusenga ari gusabana n'Imana ni relation d'intimité Impamvu tunasenga ndayongeraho nuko kera muri Eden gusenga ntago byari ngombwa kubera yuko Imana yari connecte ku bantu ariko kubera yuko byageze igihe turaza kubibona dusoza byageze igihe abaho kugwa abaho icyaha Adamu na Eva birukanwa mu bwiza bw'Imana none kongera kubona ubwo bwiza bw'Imana bisaba noneho kubushakisha bisaba kubiharanira niyo mpamvu dusenga bisaba kubiharanira kugira ngo twongere tubone iyo connection twatakaje Kuva rero mwisezerano rya kera Imana yagendaga yigisha abantu uburyo ishobora gusabana nayo. Niyo mpamvu mubona habaho twarabibonye mu minsi 40 twiga igitabo cyo kuva twabonye tabernacle twabonye ihema ry'ibonaniro. Uko ihema ry'ibonaniro ryari riteye. Imana yigisha abayisiraheli uburyo Mose yubaka ihema ry'ibonaniro uburyo riteye bwari uburyo wo kwigisha abayisiraheli gusenga. Mwabonye ibice birigize gutangirira ku ku muryango kagera ku gikarabiro ukagera kuri Hotel des Holocaustes aho batambira ku gicaniro batambiramo ukigira imbere ukagera ku matabaza ibiterwa by'amatabaza iruhande rwabyo ukabona ameza ariho imitsima idasembuye ukigira imbere ukabona aho bosereza imibavu hanyuma ukajya tambuka igitambara inyuma ukajya ahera ahari isanduku aho Imana iri aho umutambyi yageraga wenyine ibyo byose bwari uburyo bwo kuvuga ngo kunsenga kunyegera binyura muri iyi nzira abantu bakabinyuraho muri icyo gihe cy'isezerano rya kera bigenda bizamuka bigera mu isezerano rishya aho abigishwa ba Kristo bamubwiye bati twigishe gusenga naho ibyo turabisanga muri Matayo 6:9 naho mwaza kubisoma nago nirwa mbasoma Matayo 6:9 aho yabwira ati dusenga dute ibi byose ni mose nsobanura yenda baratubwiye bati yarababwiye ngo mujye musenga muvuga data twese uri mu ijuru n'ibindi byose kuri isengesho murizi ariko niko bibiri tubwira ariko Yesu ashobora kubera abasobanuriye akabahingero ati mubona njya ku misozi nkajya gusenga barimo ashaka ubusabane ariko ibyo byose reka tubisamarizinge reka tubibumbire muri risengesho mujye muri senga gutya ariko nyega ko yababwiye ati nimukarisenge mu magambo gutya gusa musubira mu magambo kuko yaranabivuze ati nimugasenge nk'indyarya zimwe zigenda zisubiramo amagambo munsi kuwundi ahubwo mwe mujya mu nzu mwikingirane hanyuma musabane na so mu ijuru uwe ureba ahiherereye ahose rero icyo kibazo wibaza n'abandi barakibajije niyo mpamvu rero twibaza ngo basenga bate gusenga rero ntabwo ari amagambo ntabwo ari amagambo ni umutima reka dusome muri Matayo 15 murongo wa 8 n'uwa 9 ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwoko bushimisha iminwa ariko imitima yabo imba kure basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu haleluya aha rero Imana idusobanurire gusenga icyo ari cyo ntabwo ari amagambo gusa nari nabikomojeho gusenga no gushaka relationship no gushaka ubusabane n'Imana ntabwo gusenga ari iby'amasaha ntabwo gusenga ari iby'amateraniro ntabwo ari gusenga n'ubuzima gusenga n'ubuzima bene data kubera ko ibyo dusohora mu kanwa amagambo dusohora mu kanwa aba ari ibyakorekeye mu mutima niyo mpamvu ubuzima bwacu bwose ejo bundi twize umukristo no mu rugo umukristo no ku kazi nubwo ngo aho turi hose waba uri muhinga waba utwaye moto waba uri muganira n'abana waba uri mureba na televiziyo icyo waba uri mukora cyose umutima wawe ukwiye guhora utekereza ndi umukristo ese iki kintu ngiye gukora umukristo agikora gute ku buryo umutima wawe uhora uri connecte na data uhora wumva uriwe kubera ko umuntu ugenda mu nzira umusirikare buri gihe agenda mu nzira yambaye uniform iyo uniform iyo uri mwibutsa n'umusirikare ibyo ntagomba gukora umukozi w'Imana umupasiteri agenda mu nzira buri gihe avuga ati hari ibyo nagomba gukora no mu Kristo mu byo dukora byose ugomba ubuzima bwawe bwose mu by'ukuri
isengesho tubona tuvugira aha ngaha mu rusengero cyangwa tuvuga tugiye kurya cyangwa tugiye kuryama ni ukuvuga ngo ni cyakoretse ubuzima bwose bubanziriza iryo sengesho mu buzima bwawe bw'ubusabane n'Imana so ubu gusenga rero ni ubuzima ni igihe cyose ntabwo ari amasaha runaka ni ubuzima ni igihe cyose Yesu ashimwe cyane ijambo ry'Imana rero rinatubwira buriya ngo amagambo mu muri Matayo igice cya 15 murongo wa 11 nabwo mbisoma bavuga ngo umuntu nabwo yanduzwa n'ikinjira mu nda ye ntabwo yanduzwa n'ikimwinjiramo ahubwo yanduzwa n'igisohoka bayandi magambo gisohoka ntandi gisokera gituruka mu mutima ni gituruka mu mutima uvuga ngo uwo mutima rero igisohoka mu mutima ijambo risohotse mu mutima atari ijambo risabanye n'Imana ushobora kuryita isengesho ariko atari isengesho ahubwo ari uburozi uko rero niko dusenga muri make ni gusabana n'Imana ntabwo ari amagambo gusa ntabwo ari ibihe by'amasaha ntabwo ari amaterano igihe cy'amateraniro runaka ubuzima bw'umukristo bugizwe n'amasengesho ubuzima bw'umukristo aho ari maganira n'isengesho kubera ko umutima we uburi connecte twabonye yuko mwuka wera amenye umutima wibwira akabijyana ku Mana hari nibyo Imana iduha tutabisabye ahubwo mwuka wera yabidusabiye kubera ko ababona ko tubikeneye tumaze rero kubona isengesho cyari cyo tumaze kubona impamvu dusenga tumaze no kubona uko basenga no kukomozaho mwuka wera rakomeza yagure nagira ngo dusoza tujye muri illustration illustration cyangwa mfite ibishushanyo nshaka kubereka bidusobanurira ibyo tumaze gusobanura neza nagira ngo duhere ku gishushanyo ndifashisha igishushanyo nise yuko ari igishushanyo cy'umuntu w'Imana mbere yuko ababyeyi bacu Adamu na Eva bacumura ariko ntabwo ari cyo mu byukuri kinagikoresha mbere yo gucumura mbere yo kugwa igishushanyo cya mbere yo kugwa ndagikoresha ahantu habiri ariko mbere yo kugwa nkuko nabivuze mbere ya byose nagira ngo tubanze dusome abatesaloniki ba mbere 5:23 Tesaloniki ba mbere 5:23 niturangira dusome abaheburayo 4:12 nibyo byanditswe nari nsigaje nta bindi busome abatesaloniki ba mbere 5:23 abatesaloniki ba mbere 5:23 cyangwa 23 ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birindwe bitazabaho umugayo ubw'umwami wacu Yesu Kristo azaza Yesu ashimwe cyane iri jambo impamvu ndisomye reka mite nanasoma abaheburayo 4:12 abaheburayo 4:12 abaheburayo 4:12 aravuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka rikagabanya ubugingo n'umusokoro kandi rikabangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira amen Yesu ashimwe cyane ikintu nshaka kubwira muri iki turimo tuvuga cyo gusenga bene data muri tukwiye gusobanukirwa umuntu usenga ni muntu ki umuntu usenga ni muntu ki wowe uri muntu ki umuntu usenga nkuko tubibonye mu matesano n'ikiba mbere 5:23 umuntu agizwe n'ibice bitatu umuntu agizwe n'umubiri umwuka n'ubugingo corps âme et esprit amasengesho rero anyuraho ngaho nuvuga ngo ibyo bice bitatu byose bibita uburyo bigomba gukorana ijambo ry'Imana Imana yateganyije kugira ngo ubwo busabane twavuze umuntu abashe kububona
iyo bidakoze uko bigomba gukorwa icyo giye duhusha ubusabane n'Imana. Bene data nabasobanuriye yuko ibyo bice bitatu byose uko byari bimeze umubiri umwuka n'ubugingo mu gihe cya Adamu na Eva muri Edeni nabwo byari bikeneye gucikama ibice kubera yuko umubiri umwuka n'ubugingo byari bihuye bigahura n'Imana buryo bigahura n'Imana nabwo byasabaga effort yariyo yose. Yesu ashimwe cyane. Ariko nkuko tubonye mu Baheburayo igice cya 4:12 ngo igihe cyarageze haza kuba ugucumura akaza kuba kugwa k'umwana w'umuntu. Nuko ngo ubwo busabane bwabagaho n'Imana n'abantu habayeho kubucamo kabiri. Iki gishushanyo cya mbere nababwiye turaza kukigarura mu kanya. Iki gishushanyo nababwiye cya mbere ni ukuvuga ngo aba bantu babiri mureba ntabwo ari umubiri ntabwo urimo harimo umwuka akaba n'ubugingo. Kubera ko ame cyangwa ubugingo Imana yohereza mu mwuka hanyuma ubugingo bukajya kuvoma mu mwuka bwamara kuvoma mu mwuka ibimaze gukoreka ngaha bikaragaragara hanze mu mubiri. Ari nayo mpamvu nyine ujya kubona abantu barasenga mu ndimi barasenga bafashijwe hari ibintu byakorekewe hagati y'ibi bice byombi hanyuma byarangiza bikigaragaza hanze. Uko niko biba bikwiye kugenda niko byari bimeze. Ariko noneho murabona iki gice hamaze kuba kugwa iki gice gihuza ibice byombi agira ngo turebe indi shusho ya kabiri. Shusho ya kabiri yerekana bamaze kugwa murabona aha turi muri mu Baheburayo igice cya 4:12 inkota murabona inkota imanutse igatandukanya umwuka n'ubugingo. Ubundi umwuka n'ubugingo byari hamwe bifatanye bikomunika ubugingo umwuka ubugingo icyo bushaka kuvoma mu mwuka icyo bishaka kureba mu mwuka icyo bushaka kureba mu Mana icyo bishaka kubaza Imana nabwo byasabaga ambasaderi byari direct. Ariko noneho habayeho gucumura ijambo ry'Imana tubwira ngo ijambo ry'Imana Imana ubwayo yaramanutse ishobora kumanuka ikaza igatandukanya umwuka n'ubugingo. Niba ubusabane bwahise buca butakarira nabwo noneho umuntu yarakibasha kumenya iby'Imana ishaka ntabwo yarakibasha kumenya ibikoreka mu mwuka ntabwo yarakibaje kumenya ibikoreka aho atabasha kugera yarasigaye noneho ari wenyine hajemo ikintu cyitwa umuryango. Ni ku ijambo ry'Imana tubwira ngo Imana yashyizeho marayika urinda muri Edeni ubundi muvuga ngo umuryango ufunga ku buryo Adamu na Eva atabasha kubona muri Edeni atabasha kubona mu mwuka. Natwe niko byatugendekeye natwe niko tumeze kuko uwo muryango washyizweho nabwo igihe dushakiye cyose. Aha bene data mujye mukanguka hari abajya bajya gushaka abahanuzi abantu bakabahanurira ukabwira umuntu ukavuga uti Imana ikubwiye iki ako kanya akavuga ati Imana irambwiye ngo ukigira hirya ukagaruka ese Imana ikubwiye iki Imana imbwiye ntabwo bishoboka kuko icyo kintu cyararangiye ntabwo umuntu arunguruka yuko ashaka kureba yo bifite amategeko bigenga afite uko bigenda. Noneho rero ubwo busabane bwashwanyutse gutyo nta kindi kibusubizaho uretse isengesho. Aha tumaze kubona mbere yo kugwa tubona na nyuma yo kugwa reka noneho turebe isengesho reka tugarure ya shusho ya mbere ya yindi ya mbere ijyanye na mbere yo kugwa ya shusho ya mbere bayidukirireho muyirebe. Iyi shusho rero ntabwo noneho tuyita mbere yo kugwa tuyizane muri iki gihe ubundi umukristo nyawe uko yakwiye kugarura ubusabane mu isengesho rya sengesho twavugaga ubasha gusabana n'Imana. Iyo wasabanye n'Imana by'ukuri ubasha kureba hahandi hafunze hahandi marayika yafunze ariko noneho bifite ukundi bigenze bitari otomatike. Ngira ngo murabona kuri iki gishushanyo niba mukireba neza hari umwuka iburyo hari umwuka ibumoso hari ubugingo ariyo ame umubiri wo nabwo tubona ko kubikoreka ngaha biraza gusohokera mu mubiri biragaragarira mu mubiri. Urabona Imana iza ikinjiza mu mwuka yakwinjiza mu mwuka
harakantu gahuza umwuka ame iri kumwe n'umubiri arakantu gahuza kayihuza n'umwuka ariko noneho kugira ngo ubashe kabashe kubaho aka kantu nta kindi kigashyiraho ubundi bari baratandukanye nta kindi kigashyiraho gashyirwaho na mwuka wera n'ukuvuga ngo mwuka wera ni utubashisha gusabana n'Imana mwuka wera ni udusubiza bwa busabane twatakaje Yesu ashimwe cyane hanyuma ari ikindi gishushanyo ngira ngo turebe twihuta igishushanyo cyuko abakristo basenga n'abatari abakristo uko basenga su umukristo mvuga utari umukristo usenga mu buryo butari bwo ashobora kubisenga kubera ubujiji kubera kudasobanukirwa ariko yitwa ko ari umukristo yita ko ari umukristo ariko umukristo ntabwo ari kwasenga ko umukristo agomba ko ari umuntu ujyanye n'iki gishushanyo ubona ibyo mu mwuka ariko bijyanywemo n'umwuka wera agahora n'ubwo busabane nabwo ibyo mu mwuka tubishakisha imbaraga cyangwa tubishakisha handi hantu ahubwo twegera Imana tugakiranuka mwuka wera akadusabanisha nabe reka turebe uko abatari abakristo nubwo babita abakristo abatari abakristo uko basenga hari igishushanyo abatari abakristo uko basenga murabona umwuka n'ubugingo muri icyo gishushanyo hagati y'umwuka n'ubugingo ahambere twabonye ko hari umwuka wera ariko hagati y'umwuka n'ubugingo noneho satani kwera ko yabonye ko uwo mwanya uhari satani ni umubeshyi ni se w'ikinyoma akunda kunyura muri ibintu kugira ngo adushuke yigana imana ashuka abantu yiganya imana kaza yiyita marayika w'umucyo ariko adushuka murabona ko hagati y'umwuka n'ubugingo hari ikintu cy'amahembe gihari uyu ni satani uyu ni umudayimoni uri hagati muri bo araza akavuga ati noneho wowe nta mpamvu yo gusenga cyane nta mpamvu yo gukora za principe zo kugira ngo usabane n'Imana ahubwo wowe kugira ngo urebe hariye kugira ngo umenye ibikoreka hariye yewe ndajya hagati yanyu mboroherize aho niho haza ibintu by'ubuyobe yigisho z'ubuyobe ngira ngo benshi mujya mubiyumva hari aho tugeze kuganira bavuga ngo hari igihe basenga ngo kicara bagakora meditation bagakora meditation bagakora ikintu bita visualization agatekereza nk'imodoka agatekereza ikintu ashaka akagitindaho cyane akagitekerezaho noneho akagera akakibona kikazamugeraho akavuga ati ubu nabyo ni uburyo bwo gusenga ngeze ku Mana ntabwo ari byo ntabwo ari byo aha ni ukuyitondera ubusabane bwacu n'Imana Satani ashobora kubuvangira akabwinjiramo akaducisha hatariho tukajya muri za doctrine z'ubuyobe illustration ya nyuma nshaka kugira ngo mbereke ni yerekeranye n'uko dukwiye kubigenza uko umukristo akwiye gusenga gusenga kwacu gukwiye kubamo guca bugufi ngira ngo kuri iki gishushanyo murabona umubiri umwuka n'ubugingo byose biciye bugufi birimo bisenga no kuvuga ngo karakteri iranga umuntu no guca bugufi kuko iyo umubiri udaciye bugufi cyangwa ngo ubugingo buce bugufi icyo gihe ntabwo ubasha kuvoma mu mwuka neza niyo mpamvu usanga no gusenga habaho kwiriza hakabaho kujya muri retrete hakaba kugira ibindi bintu bisanane n'amasengesho kugira ngo inarige na kamera iri muri twebwe ipfe tubashe guca bugufi Imana ibashe kuza kohereza umwuka wayo aze yumve ibyo twifuza aduhuze n'Imana kubera yuko ari we muhuza udusengera n'iminihiro itumvikana so rero naha ndangirije ibintu byekiranye n'isengesho ni ibintu bigari ariko icyo dukwiye gukuramo nuko gusenga atari iby'igihe runaka gusenga n'ubuzima gusenga n'ahantu hose gusenga si ukuvuga gusenga n'ukubaho n'uburyo bw'imibereho ikindi nababwira nuko hari uburyo Imana yashyizeho bwo kugira ngo tugende turushaho kuyegera ushobora gusenga wiherereye ugasenga uvuga ariko wabona bidahagije ukabyongeraho kwiyiriza ubusa kugira ngo hagire kamere zimwe na zimwe zigwa kugira ngo ubashe kwegera Imana wabona bidahagije ukava mu byo warurimo ukiherera ibyo byose ni strategy zigenda zisananira isengesho kugira ngo tube abakristo b'ukuri rero naha nagira ngo ndangirize ndabashimiye kuba mwateze amatwi ubundi mbifuriza kuba abakristo nyakuri
kubera ko umukristo n'umunyamasengesho nta tandukanyirizo ririmo umuntu ashatse yajya avuga ati ndi umunyamasengesho cyangwa ndi umukristo kuko iyo umukristo n'umunyamasengesho izina uburyibye ntabwo riba ari ryawe umwami Yesu abaho umugisha reka dusenge dushima Imana umwami Imana yacu twongeye kugushima kuri inyigisho turagushima ko wabanye natwe turagushima yuko mwami nubwo tuvuze bike kubijyanye n'igihe ariko mwami Imana nzi neza yuko uri bugende wagura mu mitima y'abana bawe bateza amatwi iri jambo ndakwinginze mwami Imana icyo wagambiriye ntabwo ari ukwiyamamaza ntabwo ariko uduhamagarira mwami Imana kukuramya no kuguhimbaza uduhamagarira kugusenga ibihe byose ubudatuza kubera ko uzi icyo dukeneye mwami udukuremo umutima w'ubwibone udukuremo umutima w'ibibazo bitari ngombwa utukuremo umutima wo kwibaza ngo ubundi ndabikorera iki kubera ko mwami uyu munsi dusobanukiwe yuko tutari kumwe nawe tudasenga cyangwa dusenga amasengesho y'ibishashi ya nyirarureshwa mwami ntabwo tubasha kubenefitinga ibiri muri wowe kandi watugeneye turagushimye rero humugisha uwumvise iri jambo wese humugisha itorero ryacu humugisha itorero ry'isi yose humugisha u Rwanda n'abanyarwanda n'abayobozi babo icyubahiro n'ikuzo niwe bihaye mu izina rikomeye rya Yesu niko senze nizeye amen.